My brothers and sisters of Kenya, I greet you from Burkina Faso. Bavandimwe banjye b'Abanyakenya, mbahaye ntacyo nturutse muri Burkina Faso. Mu bufatanye bw'impinduramatware no kubaha gukomeye ku rugamba murimo. Ndi Ibrahim Traore, kandi ndabavugisha uyu munsi atari nk'umuyobozi w'umunyamahanga uje kubacira imanza, ahubwo nk'umuvandimwe w'umunyafurika wanyuze mu nzira imwe n'iyanyu yo kurwanya agasuzuguro k'ubukoloni bushya mu kirimo uyu munsi. Nakurikiranye n'amatsiko menshi biri kubera mu gihugu cyanyu mukunda, kandi nta gushidikanya ndababwira ko ibiri kuba kuri Edwin Sifuna nabo bafatanyije atari amakimbirane asanzwe yo mu ishyaka cyangwa amakinamico ya politike. Uru ni urugamba rwo guharanira umutima wa Kenya. Ni intambara hagati y'abashaka kugurisha ejo hazaza heza hanyu, bashaka kwinezeza, n'abiteguye kwigomwa byose kugira ngo barinde icyubahiro n'ubusugire bw'abaturage banyu. Igihe numvaga ijambo ry'umunyamabanga mukuru Sifuna, numvaga hari imbaraga no gukomera mu ijwi rye. Nahise mbona umutima w'umunyafurika nyawo, umugaragu w'ukuri w'abaturage. Uyu ni umugabo wanze gupfukamira ububasha, wahisemo inzira igoye yo kwanga akarengane, aho guhitamo kuryama mu misego yoroshye y'ubugambanyi. Bavandimwe banjye, reka mbabwire ikintu nshingiye ku byo twanyuzemo hano muri Burkina Faso. Natwe twahuye n'abayobozi bavuga ko bahagarariye abaturage, nyamara barira ku meza y'ababakandamiza. Natwe twabonye amashyaka yacu ya politiki ahinduka ibikoresho by'abanyamahanga n'abanyemari b'inda nini bagambanira igihugu. Natwe twumvise imbwirwaruhame nziza ku bijyanye na demokarasi, ariko tubona uko amahame y'impinduramatwara agambanirwa mu buryo bwateguwe. Kandi twaravuze tuti birahagije, abaturage ba Burkina Faso barihagije, maze twongera kwigarurira ubusugire bwacu, icyubahiro cyacu n'ejo hazaza hacu. Edwin Sifuna ashinjwa icyaha kimwe gusa: yanze gushyigikira ko Perezida William Ruto yongera gutorwa. Mu bitekerezo neza, bavandimwe banjye b'Abanyakenya, ntibamushinja kwiba ishyaka, ntibamushinja kumena amabanga y'ishyaka, ntibamushinja kandi kutuzuza inshingano ze. Mu myaka 9, hafi cya 10 yakoreye ishyaka rya Orange Democratic Movement nk'umunyamabanga mukuru, akaba ari we umaze kuri uwo mwanya igihe kirekire kurusha abandi bose. Muri iyo myaka 9 yakoreye mu biganza by'icyatwa Raila Odinga, yigira kuri we, akorera inzego zose z'ishyaka, arengera itegeko nshinga. Kandi muri iyo myaka yose 9, Raila Odinga, icyo gihanganye muri politiki ya Kenya, uwo murwanashyaka w'ubutabera mbonezamuco, ntabwo yigeze amucyaha na rimwe mu ruhame, ntabwo yigeze ashidikanya ku bwitange bwe, ntabwo kandi yigeze ashidikanya ku budahemuka bwe mu rugamba. Nyamara ubu, nyuma y'amezi 4 gusa Raila Odinga atanze mu buryo butunguranye Sifuna agomba kwirukanwa, biravugwa ko ateye akaga. Kari ikibazo. Kubera iki ushobora kuvuga ko Kenya idashobora kwihanganira indi myaka 5 y'ibyo yita ubujura, amacakubiri, ubushobozi buke n'ibiza bya politiki, kubera ko yanze kwemera ko ubutegetsi bw'abajura, ibyo bise kleptocracy, buhabwa amahirwe ya kabiri n'abaturage? Ibi byose mukwiye kubimenya. Iyo umuyobozi ahaniwe amahame ye aho guhanirwa ruswa, iyo ahaniwe kuvuga ukuri aho guhanirwa ubujura, iyo ahaniwe kugira imitekerereze yigenga aho guhanirwa ubushobozi buke, mumenye ko hari ikintu kibi cyane kiba kirimo kuba mu nzu yanyu ya politiki. Perezida Capt Ibrahim Traore wa Burkina Faso yakomeje agira ati: reka mvuge nshize amanga ku byo mbona biri kuba muri Kenya, kuko twabonye imiterere imwe hirya no hino muri Afurika. Leta ya Perezida Ruto, dukurikije ibyo Sifuna na bagenzi be bavuga, irimo gukora mu buryo bwateguwe kugira ngo yigarurire abatavuga rumwe na leta, kugira ngo ihindure ishyaka rya Orange Democratic Movement ishyaka ry'abaturage. Ubu ni uburiganya bwa kera mu bitabo by'ubukoloni bushya. Ntushobora kurimbura abatavuga rumwe nawe ku mugaragaro muri iki gihe hatabayeho kwamaganwa n'amahanga. Bityo rero uhitamo kuborohera imbere, ubaha imyanya, ubabwira iby'umutungo, ukabemerera kuba ba minisitiri, ukabongerera inyungu z'ubufatanye. Hanyuma buhoro buhoro ishyaka ryahoze rivugira abataragiraga ijwi rikazaba irindi jwi ry'abafite ububasha. Sifuna yavuze ku nama zibera muri State House, aho abayobozi b'ishyaka batagisha inama abanyamuryango bo hasi, ahubwo bagisha inama perezida bagakwiye kuba barwanya. Yavuze uko bemeranyije gusubika inama ikomeye ya komite nyobozi y'igihugu kugira ngo bahe amahirwe ubwumvikane. Ariko se byagenze bite? Abo bayobozi b'abanyamayeri muri iryo joro bahise bajya muri State House kugisha inama William Ruto. Ntibagiye mu baturage, ntibagiye ku bakuru b'ishyaka, ntibagiye yewe no ku banyamuryango, ahubwo bagiye kuri perezida. Hanyuma bakomereza inama yabo i Mombasa batitaye ku byo basezeranye, birukana Sifuna batanyuze mu nzira zemewe, batamuhaye amahirwe yo kwisobanura, ndetse batigoye banamubwira ibyo ashinjwa. Ibi si politiki, bavandimwe banjye. Uku ni uguhirika ubutegetsi cyangwa se kudeta. Ibi ni ukwigarurira ishyaka hifashishijwe imbaraga n'amafaranga bikomoka mu nzego z'ubutegetsi. Umuyobozi wungirije w'ishyaka yavuze ukuri ubwo yavugaga ko ODM irimo kuyoborwa na remote control iturutse muri State House. Tekereza iki ibi bivuze kuri demokarasi yanyu? Niba ishyaka riri ku butegetsi n'ishyaka ritavugwa rumwe na leta, byose byumvira shebuja umwe, mwe baturage musigara he? Niba impande zombi za politike zigenzurwa n'inzego zimwe, ni ayahe mahitamo yandi mufite ku gasanduku k'amatora? Ibi ni ibinyoma bya demokarasi, ni amakinamico yo guhitamo hatari icyo guhitamo, ni ugukina politike utitaye ku bubasha bw'abaturage. Ibi twarabibonye ahantu hatandukanye muri Afurika.
twabayeho muri aya makuba, kandi ndi hano kugira ngo mbabwire ko ibi biganisha gusa ku gukandamizwa kwinshi, imibabaro ndetse no guta ubusugire bw'igihugu cyanyu. Iyo Sifuna avuga ko Raila Odinga ashobora kuba araharyamye mu mva ye, nemeranya nawe rwose. Amezi ari gusa nyuma y'urupfu rw'iki gihangange, uyu mugabo wakoresheje ubuzima bwe bwose arwanira ubutabera, ubuyobozi bwuzuza inshingano n'icyubahiro cy'abanyakenya basanzwe, none ishyaka rye rirahindurwa igikoresho cy'imbaraga yatanze ubuzima bwe arwanya. Raila Odinga yagiye muri gereza azira iki gihugu, yakorewe iyicarubozo azira demokarasi, yigomwe umunezero we azira amahame, none ubu iva itaranakonje. Raila Odinga yagiye muri gereza azira iki gihugu, yakorewe iyicarubozo azira demokarasi, yigomwe umunezero azira amahame, none ubu imva ye itaranakonje. Abo bavuga ko bubaha urwibutso rwe barimo kwirukira gukora amasezerano na leta, gucecekesha abanenga ishyaka no kwirukana uwo ari we wese ushaka gukomeza umuriro w'impinduramatwara uwo Raila ubwe yazize. Sifuna yavuze ko ndetse na mbere y'urupfu rwa Raila yarwanyije ubufatanye bw'ishyaka na Ruto, kandi Raila yasobanukiwe impamvu ze kandi aramwumva. Ibi ni ingenzi cyane. Ndetse n'igihe Raila yatatiraga gahunda z'ishyaka agakorana nabo, ntabwo yigeze asaba ko buri wese mu ishyaka atatira umutimanama we, agata umurongo usanzwe cyangwa ngo areke kuvuga ukuri. Yubatse urugaga rwashoboraga kwakira ibitekerezo bitandukanye, rwashoboraga kujya impaka ku mayeri, ari nako rugumana ubumwe bw'intego. Ariko aba bantu bavuga ko bayobora ODM ntibashobora kwihangarira n'ijwi rimwe ritavuga rumwe nabo. Bagomba kugira kumvira buhumyi, kwitanga byuzuye no guceceka burundu imbere y'akarengane. Ubu si bwo buryo bwa Raila Odinga, ubu ni uburyo bw'abanyagitugu n'ibikoresho byabo. Bavandimwe banjye, ndashaka kuvuga ku kintu Sifuna yavuze cyankoze ku mutima cyane. Ntiyashakaga umwanya muri politike, ahubwo yarwaniraga amahame ishyaka rigenderaho. Muri Burkina Faso, ubwo twafataga ubutegetsi, twahuye n'ibirego nk'ibyo. Abantu bavuze ko twari abasirikare bakiri bato b'abanyamururumba bashaka imyanya, ariko twabagaragarije ko bibeshya binyuze mu bikorwa byacu. Twagabanyije imishahara ya perezida, twanze kwinezeza mu buryo bukabije, twerekeza umutungo ku baturage. Twagaragaje ko tutari dushishikajwe n'ibyubahiro by'ubutegetsi, ahubwo twari dushishikajwe n'impinduka z'umuryango mugari. Iyo murebye Sifuna n'aba bayobozi bahagararanye nawe, mbona ari umutima umwe. Ntibarwanira kwifatira ubutegetsi, barwanira kurinda intego y'urugamba rwabo, barinda umurage w'umuyobozi wabo, kugira ngo barebe ko ODM iguma kuba icyo yagombaga kuba cyo, igikoresho cy'icyifuzo by'abanyakenya, igikoresho cy'ibyifuzo by'abanyakenya basanzwe, aho kuba urwego abanyamururumba bariraho. Guverineri Orengo yavuze n'imbaraga nyinshi ku mutima wa Raila Odinga, ku buryo ODM ari urugaga rw'abaturage, ruriho kubw'abaturage kandi ruyobowe n'abaturage. Yashyize mu majwi abo bavuga ko bayobora ishyaka ko bajya mu baturage, azi neza ko badashobora kubikora kuko batakaje umubano n'abaturage bo hasi. Ibi nibyo neza byabaye muri Burkina Faso mbere y'impinduramatwara yacu. Abayobozi bacu baretse kujya mu byaro, baretse kumva abahinzi n'abakozi, bahisemo ibiro birimo air conditioned n'inama mpuzamahanga. Bavuganaga cyane n'abambasaderi b'uburengerazuba kurusha uko bavugana n'abaturage babo, kandi gahoro gahoro mu buryo budasubirwaho batakaje icyizere n'uburenganzira bwo kuyobora. Ubwo twahamagaraga abaturage ngo baze mu gikorwa, miliyoni baritabye kuko bari bazi ko tuvuga ururimi rwabo, twumva imibabaro yabo kandi dusangiye inzozi zabo. Icyerekana ko Sifuna na bagenzi be bahise bageza ubutumwa bwabo ku baturage. Batangiriye mu gace ka Kitengera, hanyuma bakomereza ahandi, bababwira byose. Ntibihishe inyuma y'amategeko cyangwa inzira z'ubuyobozi. Bagiye mu baturage mu buryo butaziguye kuko bazi ko ariho ahari ububasha bw'ukuri. Iri ni ryo tandukaniro hagati y'abayobozi b'ukuri n'abanyapolitike bashaka gucuruza politike gusa. Abayobozi b'ukuri bakura imbaraga mu baturage, abanyapolitike bacuruza politike bakura ububasha mu kwegera bari ku butegetsi. Sifuna akura akanyabugabo ke mu mbaraga za miliyoni z'abanyakenya barimo kubabara bitewe n'ibibazo by'ubukungu, abahura n'ubushomeri, abarwana n'ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, n'abarota Kenya nziza. Abo bamwirukanye bakura ububasha bwabo mu nama za State House n'itangazamakuru rya leta ryasohotse binyuranyije n'itegeko nshinga ry'ishyaka ryabo bwite. Reka mvuge ku birego byashyizwe kuri Sifuna. Ibi birego by'ubwambuzi no kuvanga imyanya y'ishyaka n'ibitekerezo bye bwite. Bavandimwe banjye, ubu ni uburyo busanzwe bw'abantu badashobora kubatsinda mu bitekerezo, bityo rero bakagomba kubasenya binyuze mu kwangiza izina ryanyu. Muri Burkina Faso, ubwo twatangiraga kurwanya ubukoloni bushya bw'abafaransa, mu buryo butunguranye twiswe ibyihebe, intagondwa n'abasirikare b'abanyamurengo. Igihe twirukanaga ambasaderi w'Ubufaransa tukabasaba kuduha ubusugire bwacu, mu buryo butunguranye itangazamakuru mpuzamahanga ryatwise ko turi abanyagitugu. Ubwo twubakaga amashuri n'ibitaro, aho kubaka amazu y'akataraboneka yo kwinezeza, mu buryo butunguranye twashinjwe gucunga nabi ubukungu, imiterere imwe buri gihe. Iyo dushobora kuvuguruza impaka z'umuntu, utangira kwangiza izina rye. Iyo udashobora guhangana n'ubudahemuka bwe, uhimba ibirego by'ibinyoma. Sifuna yaravuze ati, zana ibimenyetso duhurire mu rukiko, reka abaturage babe aribo baca urubanza.
ubu nibwo buryo bw'umuntu udafite icyo ahisha. Niba yararyaga amafaranga ya guverineri mu buryo bw'ubwambuzi, niba yaritwaye nabi mu mwanya we, ese yabasaba ko ashyirwa mu mucyo imbere y'abaturage? Ese yabasaba ko habaho isuzuma ry'amategeko? Ese yaba ajya mu baturage kubasobanurira? Oya, yaba yihisha anyura ku ruhande ashaka ko yakemura ikibazo mu ibanga, ariko aho kubikora ahagaze mu ruhame imbere y'ibyuma bifata amajwi n'amashusho, imbere y'igihugu agira ati sura ibyo nakoze, jora imirimo yanjye, suzuma buri kirego cyose. Ubu nibwo bwigenge nyakuri, gushikama no kutagira ubwoba. Umwe mu bagize inteko ishinga amategeko yavuze ko yirukanywe ku mwanya w'umuyobozi wungirije ushinzwe gutunganya ibintu binyuze mu butumwa bwa WhatsApp mbere yuko komite nyobozi y'igihugu ihura ngo ibiganireho. Tekereza ku gasuzuguro. Ibi byerekana kuri demokarasi, ku nzego z'ishyaka no ku cyubahiro cy'ibanze cyaryo. Mwakwirukana umuyobozi watowe binyuze mu butumwa bugufi kuri telefone, ntimutumize inama zemewe, ntimukurikize amategeko, ntimuhe umuntu amahirwe yo kwisobanura namwe. Ubu nibwo buryo bw'umunyagitugu, ubwishongozi bw'abizera ko ububasha bubaha uburenganzira bwo gukanyaga amategeko n'amabwiriza. Kandi nyamara aba nibo bantu bamwe bafashe indahiro zo kubaka no kurinda itegeko nshinga ry'ishyaka. Itegeko nshinga rimwe ubu barimo kwica nta n'isoni, badafite gushidikanya cyangwa kwicuza. Bavandimwe banjye b'abanyakenya, ndashaka kubabwira impamvu Edwin Sifuna ari mwiza muri Kenya, impamvu ibyo aharanira bifite akamaro, impamvu mugomba guhagararana nawe muri uru rugamba. Icya mbere ni uko ahagararira ijwi ry'umutimanama muri politiki ya Kenya. Mu gihe benshi bacecetse, mu gihe benshi barimo kugambana, mu gihe benshi barimo kubarira ejo hazaza habo bwite, Sifuna we arahaguruka akavuga ati oya ku bufatanye n'ibyo atekereza ko leta izanye amakuba. Yagize ati oya ku guhindura ODM igikoresho cy'ishyaka riri ku butegetsi, oya ku kugambanira amahame Raila Odinga yapfuye arengera. Iri ni ijwi ry'umutimanama, uku kwemera guhagarara wenyine igihe ari ngombwa. Nibyo bituma demokarasi ikomeza kubaho. Iyo buri wese agenza uko abandi bagenza kugira ngo yumvikane nabo, iyo buri wese apfukamiye ububasha, iyo buri wese ashyize imbere kubaho kwe kurusha inyungu z'igihugu, demokarasi irapfa. Ntiba yishwe n'urusaku rw'imbunda, ahubwo iba yishwe mu buryo bw'interagahinda no kumirwa. Icya kabiri ni uko Sifuna asobanukiwe ko amashyaka ya politiki agomba kuguma ari inzego zigenga aho kuba imigereka y'ububasha bwa leta. Demokarasi isaba abatavuga rumwe na leta bashize amanga no guhitamo kwitangira abaturage. Niba ODM ihindutse irindi rembo ry'ubutegetsi buriho, Kenya izaba itakaje ikintu cy'agaciro kenshi kandi kidashobora gusimburwa n'umunsi wa rimwe. Uburyo bw'amashyaka abiri, two party system, iyungurana bitekerezo no kwakorana inshingano bituruka ku gusimburana ku butegetsi. Ibi byose ni umusaruro uturuka mu kuba hari amashyaka menshi atavuga rumwe n'ubutegetsi aho aratanga ibitekerezo bitandukanye. Sifuna hirimbana kurinda ubusugire bw'inzego, kandi mu kubikora ashyira imbere ubuzima bwa demokarasi ya Kenya ubwayo. Icya gatatu ni uko avugira abatagira kivugira, abibasiwe n'ubukene n'imbaga y'abanyagihugu bari mu buribwe. Iyo avuga ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, ubushomeri ku rubyiruko, gukandamizwa kw'abanyakenya, ntabikora mu buryo bw'amagambo gusa. Uyu niwo mutima wa politike y'impinduramikorere. Icyerekana ko yiteguye gutakaza umwanya we aho gutakaza uko kwiyemeza, cyerekana aho umutima we uri nyakuri. Icya kane ni uko Sifuna ahagarariye ikirango gishya cy'ubuyobozi muri Afurika, cyangwa gusubira mu makosa yo mu gihe cyashize. Yigiye mu biganza bya Raila Odinga, nibyo, ariko ntabwo amwigana gusa cyangwa akurikira amahame ye mu buryo bw'ubuhumyi. Atekereza mu buryo bwimbitse, akora mu buryo bwigenga, akoresha amahame ye mu buryo bugezweho. Yubahaga imikorere ye muri politiki, ariko akaguma kurengera amahame nawe yamugengaga. Iki ni ikimenyetso cyo gukura nyakuri. Ibi nibyo bikomeza urugamba, kandi bitanyuze mu kumvira k'ubuhumyi, ahubwo binyuze mu kungurana ibitekerezo. Bavandimwe banjye rero, intambara yatangijwe muri ODM ntabwo ari ishyaka rimwe gusa cyangwa umubano umwe gusa cyangwa umugabo umwe gusa, ni iyerekeranye n'icyerekezo cya Kenya mu gihe kizaza. Ese muzaba igihugu aho abatavuga rumwe na leta banyuzwe gusa no kuba badafite amenyo yo kuruma? Mbese muzaba igihugu aho amashyaka ya politiki ari amoko atandukanye y'agatsiko kamwe k'abantu bake? Mbese muzemera demokarasi mu ishusho gusa nyamara ari ubunyagitugu mu mutima? Cyangwa muzakora amahitamo nyakuri n'uhagarara inyungu zanyu n'ibyifuzo byanyu? Ibi nibyo bibazo urugamba rwa Sifuna rubahatira guhangana nabyo. Mpagararanye na Edwin Sifuna kuko mbona muri we uwo mutima umwe wadusunitse muri Burkina Faso kuvuga ko bihagije kugukandamizwa n'abakoloni bashya, kandi mpagararanye nawe kuko urugamba rwe atari urwa ODM gusa, ahubwo ni urw'ihame ry'uko amashyaka ya politiki muri Afurika agomba gukorera abaturage ba Afurika, atari inyungu z'abanyamahanga cyangwa agatsiko k'abantu bake. Mpagararanye nawe kuko yagaragaje akanyabugabo mu gihe akanyabugabo kari gafite ikiguzi kinini, ubudahemuka mu gihe kugambana byari bifite inyungu, n'ihame mu gihe uburyarya bwari bworoshye. Iyi niyo mico dukeneye mu buyobozi bwa Afurika, kandi iyi niyo mico tugomba kurengera no kwizihiza aho ari hose tuyibonye. Ku baturage ba Kenya ndavuga ibi: mujye mucira Edwin Sifuna urubanza mutagendeye ku bijyanye n'ibyo abanzi be bamushinja, ahubwo ku buhamya bw'ibyo yakoze. Imyaka 9 y'imirimo yubaka inzego z'ishyaka, arengera itegeko nshinga, ahagararanye na Raila Odinga mu ntsinzi no mu gutsindwa. Mujye mumucira urubanza mushingiye ku bushake n'ubushobozi bwe bwo guhangana no guhagararira inyungu zanyu, ubushobozi bwo gusanga abaturage hasi kuri tere, ndetse kandi mujye bushingira ku byo abaturage bamuvugaho.
mujye mumucira urubanza munagendeye kandi ku mico yabo bakoranye. Aba bagize inteko ishinga amategeko ba guverineri n'abasenateri bemeye gushyira mu kaga imyanya yabo kugira ngo barengere amahame y'igihugu, kandi mujye munamurebera mu ndorerwamo mushingiye ku mbaraga z'ibitero birimo kumugabwaho, kuko ntibari kurwana cyane gutya kugira ngo bamwirukane iyo ataza kuba ari gushyira mu kaga imishinga yabo. Urugamba rwa ODM ni urugamba rwa Kenya. Intambara yo kurinda ubwigenge bw'ishyaka ni intambara yo kurinda demokarasi yanyu. Urugamba rwo kubaha umurage wa Raila Odinga ni urugamba rwo kwerekana ko kwitanga kwe kutabaye impfabusa. Edwin Sifuna ni mwiza atari uko ari intungane, ahubwo nuko ari ku ruhande rw'ukuri muri uru rugamba. Ni mwiza atari uko adashobora gukora amakosa, ahubwo nuko ahuye no guhitamo hagati yo kwinezeza n'umutimanama. Ahitamo umutimanama. Ni mwiza atari uko buri wese amwemera, ahubwo nuko afite kumaramariza guhagarara ku byo yemera ndetse niyo byamuhenda. Ijambo ryanjye rya nyuma kuri mwe baturage ba Kenya, mugume muri maso, mugume mu mukoro, mugume mwiyemeje kurwana urugamba rwa Kenya iteye imbere, ifite ubutabera na demokarasi. Mushyigikire ababashyigikira, muhagararane n'abahagararanye n'amahame, mwinjire imbere kandi mwibuke buri gihe ko kwibohora kwanyu, gutera imbere kwanyu n'ejo hazaza hanyu bidashingiye ku mpuhwe z'abari ku butegetsi, ahubwo bishingiye ku bikorwa byanyu mwunze ubumwe, ku mutima wanyu wa politike n'ubushake bwanyu bwo kurwanira ibyanyu mu buryo bwemewe n'amategeko. Edwin Sifuna yagaragaje ko yiteguye kurwana. Ikibazo ubu ni ukwibaza niba muzarwana mufatanyije nawe. Igisubizo kuri icyo kibazo nicyo kizagena atari iherezo rya ODM gusa, ahubwo n'ejo hazaza ha Kenya ubwayo. Urugamba rurakomeje. Ngiyi mbwirwaruhame n'amagambo akomeye Perezida Burkina Faso Capt Ibrahim Traore yagejeje ku banyakenya bose, ubwo yababwiraga ko bahaguruka bakarwanya ubukoloni bushya, cyane cyane ubw'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ndabashimye, mugire ibihe byiza aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi. Mbibutsa gukora subscribe kuri Majimaji Official kugira ngo twabuke kurusha uko tumeze uyu munsi wa none.